Noneho ibirayi mva bimeze nk'amandazi, wagira ngo noneho ni amandazi neza neza, ariko biraryoshye. Bino birayi biraryoha, biba bimeze neza cyane ya. Yego, umva bihiye bisa nk'amandazi, twabaye nk'ababishiririzaho gato, ariko bisa neza iyo utabishiririje. Iyo utabishiririje ukabikuraho bitaraba gutya, biba byiza kurushaho. Ariko n'ibi bimeze neza, ntabwo bishiririye, birahumura neza. Yego, niba uri mushyashya hano ubanze ukore subscribe. Oh. Hello! Abakunzi ba Jose Official TV ndabashuhuje, cyane cyane abantu bakomeje gukanda subscribe. Tugiye guteka ibirayi, ubyita ibirayi, turabanza tubihate, tubikate neza, dukatemo duto duto, dushyiremo umunyu ikiyiko kimwe, turangiza dushyire ku muriro tubiteke bishye. Nibimara gushya tubicucume nka gutya nabicucumye bikanoga. Yego, mwibuke gukanda like, mwibuke gukora share, mwibuke gukora comment, mutubwire icyo mwifuza ko ubutaha tuzabatekera. Hanyuma n'ibyo ngibyo, mwibuke gukanda ku nzogera kandi murebe video yose kuva itangiye kugira irangiye. Ibirayi rero ngibi twabicucumye byabaye nk'ubugari. Ni ubugari, reka dushyiremo agafarini gakeya, gake cyane. Iyo ushyizemo nyinshi ntabwo ari byiza. Aka ngaka cyangwa ukongeramo akandi gakeya birahagije. Noneho icyo dukora turaponda nk'uko bisanzwe. Ifarini, ibintu byose by'ifarini bisaba akanya, uramera nk'ubivanga n'ifarini, igipondo cyawe kinoge. Ariko iriya nashyizemo ishobora kuba ari nkeya, kashyiremo akandi, ako karahagije, niyo ngiyo yonyine ndi bukoreshe. Noneho icyo tugiye gukora ni iki, tugiye kubiponda mpaka iriya farini ibanze yegerane, inoge neza, bigende neza. Iyo ushyizemo nyinshi bigufataho ku ntoki, nigeze kubikora biranga kubera igifarini cyinshi. Ibyiza ushyiramo gake, n'iyi ngiyi nshyizemo ubwayo ishobora kuba nyinshi ariko nta kibazo. Noneho iyo umaze kubivanga ufata amavuta ukisiga ku ntoki kugira ngo bize kubumbika neza nka gutya. Turakabumba gutya kubera twisize amavuta ku ntoki, nta kibazo. Niba uri mushyashya hano ubanze ukore subscribe, hanyuma ukande ku nzogera, ukanda ahantu handitse ngo all notifications. Igihe cyose tuzajya dukora video izajya ihita ikugeraho. Rero turatubumba gutya twose tudusoze. Kuvuga ngo abantu benshi ntabwo barakanda ku nzogera, mwibuke gukanda ku nzogera kubera ko abenshi baba barakoze subscribe ariko nakora video ntimuyibone, ntimubone ko nakoze video. Biba biterwa n'uko utakanze ku nzogera ngo usabe ko video yose nkoze yajya ihita ikugeraho. Nimba ukunze iyi video ukore like, ukore share, ukore comment, hanyuma mujye mumbwira n'ibyo mwifuza ko nzabatekera ubutaha. Yego, byanshimisha cyane kugira ngo njye mbatekera ibintu irimo mwumva na cano byo guteka mutabikunze mushaka ibindi bintu nabyo mujye mutubwira, nabyo tubivangemo. Dushobora gukora ibindi tugateka tugakora n'ibindi. Rero turabumba twa tubumbe twacu twose tutugire gutya, murabibona twatubumbye neza, ntabwo turi gufata ku ntoki cyangwa ku kintu twadushyizeho. Turafata amavuta asanzwe noneho dushyiremo nk'uko uteka ifiriti. Amavuta urayahisha, yamara gushya ugashyiramo bya birayi. Noneho urabona gutya birimo, wibuka kugenda ubihindura kugira ngo urabona nka gutya natinze kubihindura bimera nk'ibishirira hasi. Ugenda ubihindura kugira ngo bidashirira mo hasi. Yego, murabona ko ari ibintu byoroshye by'iminota mikeya. Rero muzabiteke mumbwire, mujye muhindura uko muteka ibintu, mujye muhindura uko muteka indyo runaka, bizabaryohera kuko iyo uhinduye uburyo wabitekaga. Yego, muze no kureba andi mavideo, hari ibirayi byinshi nagiye nteka, hari ibiraha, hari ibindi, hari n'ibirayi bindi birimo amagi, hari n'ibirayi byo mu kabari. Ibyo byose murebe hasi hano hari Jose Official TV, urakandaho ujye munsi ukanda handitse videos, amavideo yose nakoze amavideo menshi, mwajyamo ukinjiramo ukareba video zose nakoze, ukagenda urebamo, cyangwa se ugasearchinga uti "Jose guteka", hahita hazamo amavidewo yanjye. Nimba ari ahangaha usanze videwo igeze wasimbukije, murakoze cyane kureba videwo, ariko nimba ari ahangaha ugejeje, wibuke gukora subscribe. Kandi nimba warakoze subscribe, mukande ku nzogera. Abantu benshi ntabwo barakanda ku nzogera. Yego, mwibuke gukanda ku nzogera kandi mujye mureba videwo yacu kuva itangiye kugera irangiye. Murakoze cyane, naho ubutaha.